uko natangiye forex trading nabi nkahitamo miliyoni 25 nko guhumbya. Inshuti za Sonjera mumeze mute? Ndizera ko muri mwese mumeze neza nkuko mubibona amaze kwiyakira. Uyu ahari niho umunsi ni nk'icyumweru gishize ahari narahombye miliyoni 25 nsubira hasi nsubira ku isuka, ariko ibintu bimeze neza da. Ubu ngubu nariyakiye ndavuga ati nyine ibyagiye nta mpamvu yo kubitindaho, ibitari byawe bitari byawe, ahubwo ndavuga nese noneho nyuma yo guhomba ngiye gukora iki kugira ngo ndebe ko basi byazamfata igihe kitari kinini nkongera nkagira ya mafaranga. Uyu munsi nazanye ibimenyetso byo kuri konti yanjye. Nafashe konti yanjye imwe mu zo nashoyeho amafaranga, mfata screen recording kugira ngo mbereke. Hari abantu mwambwiye ngo iriya ngo ni demo. Iyi ni demo niko demo zwanyu mwebwe ziba zimeze. Noneho hari abambwiye ngo ayo mafaranga ntabwo yahombye ngo uri gukora content. Uzakore content nkanjye. Rero mbabwira yuko iyi konti nayishoyeho 5,500. Nashoyeho 5,500 nabikujeho amafaranga 700 yonyine. Noneho biriya 17 n'iki mugere mu nabifitoro ntabwo nigeze mbikuza, ahubwo nabonaga konti yanjye imwe igiye kugwa muri minus cyase margin ibaye ntoya, nkahita nkora transfer kugira ngo ya konti iyi ngiyi niba yari ifite margin nkahita ngabanya amafaranga ngashira kuri ya indi kugira ngo badakansaringa amaoda. Iyi konti nabikuje amafaranga 700 yonyine, andi yose arahomba itagihomba. Kandi robo ye yakoraga mu marketing. Ubundi rero ndangije ncoramwe amafaranga miliyoni 25 ndahomba. Icyumweru cya mbere mpa amafaranga, icya kabiri, icya gatatu noneho itwara inyungu yayo nayo nari mfite yose iyajyanira icyarimwe. Rero ngiye kukubwira uyu munsi, nimba ushaka gukora forex trading wigenda nkuko nagiyemo nta kintu. Noneho nyuma y'iyo robo natangiye kwiteredingira. Aha niho nahombeye ibintu byinshi, aho nagafasha umwanya ngo nige trading, forex trading nge nibyikorera mgira ubumenyi, ahubwo ntangira gufata n'utwo mfite ntangira kudushora kandi nta bumenyi mfite. Uti byatangiye bite? Byatangiye njya kubikira abakiriya, najya kubabikira nkumva bari kujya mu bintu bya forex trading ngo bafite robo iba tradingira. Nanjye nk'umuntu ukunda amafaranga kandi mfite n'igishoro, natangiye kubabaza ibyo ari byo. Mfata nimero y'umwe ndamubwira utese hashize amezi 2 ndamuhamagara ambwira ko yungutse koko, ambwira ko nta kibazo. Nibwo nanjye nashatse abantu babishyiramo abantu nanjye banshyiramo, nangize 5,000 byari byiza iyo ndekeramo ayo 5 ndangije mbona 700 yose. Icyo cyumweru cyo cyahise kiba kiza ku rwego ntabikubwira. Nyuma ya cya cyumweru narongeye ntangiza ibindi, narongeye kiramo ibindi 5,000 nyine 5 warenza ngo bwanesha 5,100 5,500 bwaganje 5,100 ndayabona bwa gatatu mbonye abaye menshi bitakiramo igishoro cyanjye cyose kiramo 3,000 ndateredinga ndangije. Ejo bundi mu mwaka wa 2025 mu matariki 10-15 muzabirebe gorude yarazamutse iva ku 4,500 irazamuka kugera kuri 5,500. aho none nahise mpomba amafaranga yose. Noneho icyambabaje kurusha ibindi ari ryo kosa nakoze, uwankizemo maze kugera muri 4 by'igihombo yarambwiye ati vanamo ayo mafaranga yawe wikomereze tuzagaruke isoko rimeze neza. Nanga kuyamba mvuga ngo ayo mafaranga ni menshi ntabwo nahita nyahomba, ariko impamvu nuko ntari nsobanuye, ntabwo nari nsobanukiye forex trading. Rero narahombye mpomba byose, ndaza ndarira na posting ikiganiro cya mbere ngo ndenda kwiyahura. Nari nkomeje ntabwo yari brag, nendaga kwiyahura, ndarira nshaka kwiyahura, agahinda karangica mbura imbaraga, mva wibaze ko byanangoye kuba nakicaza umujyane ngo nahombye 25 ngo nazombeye online. Gusa nyuma yaho Imana yaramfashije imba hafi, ndongera mbona agashoro. Icyakoze icyo nakubwira cyo, abantu ni babi, bagukunda hari icyo ufite, iyo ugize ibyubura n'ikizere cyabo kiragabanuka. Abantu baranyizeraga ugasanga aramamagara amaye miliyoni nka 50 tugenda nkora deposit ngira ko ngenda mu agent nkora ibintu by'amabanke, umuntu akamagara atakira miliyoni 100 agenda nkore deposit nkukamo banke zikamemba menshi. Ariko nyuma yo kumva story yanjye yuko nahombye baretse kunyiza bareka no kunkoresha. Niyo mpamvu ahubwo naje kwicuza, n'impamvu naje kubibabwira ndavuga nise ibi bintu yo nicecekera simbivuga ubundi simba meze neza. Abo bantu baba barakunye banyizera, niba baba batekera batende umuntu araza kutwiba n'iki. Rero inama nakugira jya wimenya umenye ibyawe, kuko abantu uzababunura cyari kwisi. Rero ikosa nakoze rya mbere ni ukwiyumva ko
nagiye muri forex ngatangira gukora trading nyamara nta bumenyi mfite. Ahanga rero nahombeye ibihumbi 4 nyine ayo mafaranga nahombye n'ayandi. Nyuma yuko mu byo byose ntabwo narekeye aho, naragumye ndahomba. Rero inama nakugira, niba ushaka gukora trading neza, abanza ujye kwiga byibuze amezi 6 ushaka ubumenyi. Nutabikora uzaba nkanjye, igutwike igukubite hasi, umva wicuza n'icyatumye uyimenya. Ngiyewe nararize nicuza nararize ku buryo menye machine yanjye, nicuza n'icyatumye menya forex trading. Nyuma yo gushora muri Robikamumba nabona mumbye simbyumve, nkaza ngashora ntitredingira ku giti cyanjye, n'igihumbi nari nasaguye ku izo robo nacyo cyarahombye. Jyomba ndeba nagikoresheje kibi cyabiri, kimaze kuba icyabiri uwo munsi kiramanuka. None hari ukuntu gorode imanukira rimwe iva nko kuri 5 igera kuri 4,700. Ukibaza se hana isi nijoro nuko byagenze. Igihumbi cyanjye kirahomba. None ngewe numvaga ntashaka igihombo, numvaga nshaka guhora nyunguka, sinkunda igihombo. Niyo mpamvu ntashyiragamo stop loss, mvuga ati uko byagenda kose iramanuka ikongera ikazamuka. Bityo rero ntabwo nshyiramo stop loss. Nuko rero byagenze ndahomba. Cyakoze aho ngaho mombye nahise njya mu bintu byo kugura ngo bya fitimo, aho ugenda ukagura content nk'amadolari 100, ugatanga amadolari 500, ukabanza ugatradinga 10,000 wabipasinga, 2,500 wabipasinga, ya konte bakagusubiza mwe watanze, and then ukajya utradinga kwiyo konte ugahabwa ibihumbi ugahabwa 80% byayo winjije. Iyo konte nayiguze nta bumenyi mfite, nyinjiraho nayo uwo munsi yarayihiye. Niho nahise nicara no mbona nta kintu nsigaranye. Nahise nshyuha mu mutwe mitangura indi bimera nkaho ndi kurwana n'umuntu. None hari ukuntu ushaho uhomba ukumva ubaye nk'umusazi, bimera nkaho ndi kurwana n'umuntu, mitangura indi konte. Maze kuyigura cyakoze umuntu arambwira ati, mbiganiriza umuntu arambwira ati ngenzi trading nyibaye imyaka myinshi n'undi urayitushye. Cyakoze reka mugirire imwe kuko wahombye, washenze kuri YouTube yawe twabibonye, yimenye gutradingire nituyipasinga ubwo tuzagira uko tubivugana. Ubu konte nyine ndayimuha ari kubikora. Nuko byagenze, ariko nayo makosa nakoze nahise mumba biva kwayo ngayo mpumba menshi. Kubera iki? Kubera kuguma mvuga ngo biraza gukunda. Muri forex trading nutiga gutradinga lot size nyeya, nutiga gutradinga ngo ushyireho stop loss, nutiga kujya uva mu isoko ngo nubone inyungu nyewe wivire mu isoko, wirinde over trading, uzaba nkanjye. Ndi kubyiga ntabwo ndabimenye, nimbimenya nzaza mbaye n'ubumenyi mbasobanurire, ariko ndacyari kwiga. Ibyo bintu nubyinda leverage noya umva ugashyiraho stop loss, ndetse ukirinda over trading, ndetse ukabyiga ukagira hari ibyo baba bakoresha, ukajya umenya ngo isoko rigiye kuzamuka, isoko rigiye kumanuka, isoko bigiye kugenda gutya na gutya. Umva byarangira n'inzu uri kubamo udashoboye kuyishyura. Ubu nanjye haburaga gatoya kugira ngo n'inzu ndi kubamo. Rendero dazambwira ati sohoka mvira mu nzu. Rero emotion zaramfashe numva nshatse kwiyahura, ariko umeze neza. Ndashima Imana iri kumfasha. Icyakoze ibi byambaye kugira ngo menye abantu, kuko abantu bahise bampinduka. Mbona ikintu bisa umuntu icyo ari cyo. Wajya uhamagara umuntu akagira ngo ugiye kumusaba, wamuhamagara gusa ntakwita, avuga ati ewe abamagibira kabaza ngo ati tubikire miliyoni bose bamvaho. Uziko nasigaye ndi kwicuza impamvu nabibashiyarinze se, nkavuga niyo nicecekera, ariko ntabivuga. Urumva nari mbabaye, narebaga abantu bamwe na bamwe mfasha, hari abantu mfasha kandi mfasha buri gihe. Ntareba abana ndira amashosi, mana yisi nijoro nese ubu bizagenda bite, numva ngize depression. Ariko kuganira abantu gutya ni byiza, biragufasha. Murakoze cyane rero twasonjera, mukanda subscribe kuri YouTube yanjye, urabugize neza. Bye bye.